Era Umubabaro, ariko nshuti yanjye, ntugasigare inyuma. Urukundo ni urwa mbere, inshuti nazo ni ngombwa, kuko turakenerana muri byose. Nzagerageza nkore kugeza ubwo nzagera kure. Amaso ntazasigara inyuma, nzere ko nzagerayo. Ese mabuja, ubu ngubu kubona ndi ahangaha ndimo ndeba ibikoresho byawe, ubu ni ikibazo koko? Harya mu byo navuze ugeze wumva harimo ikibazo, hari icyo navuze? Hoya, ni ibisubizo. Ahubwo nyine ubu nari ndimo nitegereza neza, ndeba ko ibikoresho byawe nyine, urabona hashize iminsi mike bibuze, nibazaga ibya mbere byagiye. Ufite ibibazo byinshi. Oya, ariko ntabwo ari byinshi. Oya, by the way, ngiye kujya ku kazi. Yego. Nari nje kukubwira, hariya nashyize imyenda mu kabati. Yego mabuja. Kuyimesa. Kandi ujye ukandagira neza amakaro yanjye utazayamena, ndabona. Nteke n'ibiryo byinshi. Ibiryo byinshi by'iki? Dufite abashyitsi. None se ubwo tuzajya turya ntiduhage? Inda ziragwira, inusu y'umuceri ntabwo yaduhaza. Azajya duhaza rwose, iyo ngiyo nayo ngize ngo ni irobo. Oya, ni inusu. Uteke inusu urye. Yego. Ibindi ubishyire mu isorori, uze kuza nsange bishyushye. Yego rwose, ndabyubahiriza. Uri kubyumva neza? N'isuku. None se mabuja, urazana nyine n'akantu ko kunywa? Ni amazi ahari. Amazi Yo se? kuri robine. Ibawe, nari nzi ko uzana nk'akandi kantu nyine ko muri Bralirwa. Kuko nje kwakira nde? Mm? Kuko nje kwakira. Nyine kugira ngo tunywe Amagambo yawe tumererwe neza. yatuma nikerererwa bagana. Ayo Yesu we, ubwo ni uko ugiye kwera, nta kundi nyine. Baby, chérie, so beautiful. Merci. Umunsi wakeye cyane. So wowe wanyitayeho. Umuntu aragerageza akora ibishoboka. Rega ni wowe ufite n'ibyawe, sibyo? Ntabwo njyana nasinziriye, ntabwo mbyuka ngenda. Ntabwo kugira ngo mbashe nyine kukwitaho aho wicaye, sibyo? Love you too much. Ariko n'imisatsi yanjye isa n'atangiye kugira sinzi. Aya, aracyari kare. Uracyari kare. Ariko mba nkeneye ko ukeye ubundi ewana. Kuko urimo urumuri nyine na nzangane wanjye. Ndabizi. Urabizi. Ariko aracyari kare. Ntacyo, nibigera uzagenda ujye kuri banki ufate amafaranga, ugende uyishyireho. Hari n'ikindi kibazo, niba ukeneye no gushopinga, ryo nyambura akanya, sibyo? Ryo nyambura akanya mu Ndabizi, uri mu kazi. Gusa muri minsi ndi gupanga kuki uzasohoka n'inshuti zanjye, nshaka kuzakujya nyine kujya muri inshuti zanjye, mwereka akazuba nitungiye iwanjye, Imana yanyihereye. Ariko ifite ubundi yavuye mu ijuru. Sérieux, ubundi ibintu bya mbere nzashimira Imana ninjira mu ijuru, hari mu ijuru nzaba ndiyo. Sikwagira ngo niwowe utanga ijuru. Sinabwo nzajyayo ku muryango ahubwo. Reka. Bariya bapete tuzatuma turaganira turi ku muryango. Niwowe uzaza utanga ikaze. Nzajya gutanga ikaze mu ijuru. Hello? Oui. Chérie, bite? Shaka ko umaze iminsi myinshi. Aya. Sha nyine nibwo nkiva ku kazi, nicaye imbere yo mu rugo. Nagiye ku kazi, gukora birananira nyine kubera urukumbuzi. Oya. Se ubwo uri kumva byaba ari byo koko? Ntabwo ubundi be, wowe ntabwo ujya urumva? Ni iki se cyanyereka ko unkumbura? Reba, ni igihugu uhamagaye, mba niriwe nkutekereza, habe na bipe kwe. Oya, ntabwo nabyumva, ibyo wambwira byose ntabwo nabyumva. Muri weekend ariko ntabwo nkora. Nta kibazo, uzaza. Aya, naramubonye Oya, ntabwo ari wa wundi. Nabonye undi nyine uri gucaho gusa ashaka akazi, bamuhaye akazi. Ya undi w'umunwa yaragiye. Shana ukuri shushu ndagukumbuye. Oya ntabwo nkubeshye. Okay, nari basi. Turasubira. Bamuvugishije biragabanyutse urukumbuzi. Sawa. Bye. Mahura se nawe bajya bagutereta. Ubundi ariko se ntabwo byakunda. Ntabwo byakunda kubera akazi kenshi. Nje kuvuga ngo nawe uzajye gukomeza amashuri, ariko tuzabyigaho, sibyo? Papa binakwiye. Byaba bikwiye, birakwiye. Uriya wagenda ukajya nawe na nimugoroba ukiga ukareba ko wabona masters, sibyo? Nawe ukagenda ugakora. Byananshimisha. Oya ntacyo Urabizi ko nkunda kwiga. Mbo ngiye kubijyamo ashaka ikigo, ubundi nyine ndi mujyane wige ubone masters, ubundi ugende ujye utangire ukore business, sibyo? Hanjye si wize ibintu bya business? Cyane. Bazi n'uwari ufitemo masters, ibintu byawe byari akarusho. Nawe urabyumva ibyawe. Business yanjye ikaguka, nkakora cyane tugatera imbere. Ya, ndagukunda. Nanjye Cyangwa urabizi. nifuza ko wahora wishimye, umwenyura. Shobora cyiza shawe. Ngo bagira ute? Bagutereta. Banyereta se ubona ari umukobwa nk'abandi? Yesu we, ufite abasheri benshi se ubu? Oya mfite umwe. Aya, ndakeka ko ngewe nkurusha kera twiga mu kiburamwaka nari mfite abasheri 10. Watangiye gukundana wiga garidiyeni? Yesu we, ubwo uzabona nari mfite. Twaratahaga nkajya kubirira bose imiwembe nkayibazanira. Ukayibazanira? Nkayibazanira. Bari abasheri banjye nyine. Ubu se wamariye iki? Ubu ngubu se shaka ko bakuze bakanduta se. Ariko gusa hari undi mfite mu cyaro. Urumva ufite iyihe gahunda se ubundi? Uwo mushinga mfite mu cyaro rero, mfite gahunda yo kuzamugurira isaha. Isaha nziza imwe ya 500 yose nkayimugurira. Ubwo ufata amafaranga 500 ukumva ni akayabo waba ukoreye surprise umukobwa. Si menshi, si menshi 500? Yahingiye. Ni menshi cyane sha azatwara ayo ngayo. Uramukunda neza ukumva eh? Ndamukunda. Ese ko nari numva nari muri kuganira nawe kuri telefone? Yesu we, n'ubu ubu ngubu ko nta telefone agira, ariko nzamuhira uyu munsi wampembye nkagura nanjye igitaci nk'icyo ngicyo. Urumva ufite gahunda yo kugura ino telefone? Ahubwo Ukuntu ihenze. utinze kumpemba nkahita njya kuyifunukuza nziza nziza mutupimupya rwose. Uriya mushahara nguhemba iyo nagukubira 3 ntabwo wayigura. Baba we, se nzagurisha umugabane unyigure. Oya ariko uzampemba umwaka wose. Kugira ngo nyigure. Niba waba usa nabi utegereje telefone utagura umwenda nk'uwo mwenda wambaye. Oya ariko ntabwo nzayanduza nubwo nzayica vuba. Nanjye nzaguma mbyitwararika nk'umuntu ushaka kugura igitelefoni cyiza. Ku buryo utagura n'akandi gapira ko guhindura. Akandi gapira se nyine ubwo wampembye. Ariko nariya mu cyuma mfitemo ibipira binini bitajya binywira. Apu uzajya uniza nyine nikorera amasuku birangire. Sinzi sawa. Dore nibwo nyiva ku kazi ndashonje, gabanya umunwa ugenda ushaka ikintu nzanira umfungure na ya jus ya pomme nashize hariya muri frigo. Yego mabuja. Ihute. None uramba nanjye nsomeho. Mvuze ngo iki? Ndagusomye se nka kwa kundi ujya usomye wa musheri wawe nyine. Uramuzi se waramubonye? None se sinumvaga muvugana nyine umubwira ngo uramukumbuye ibintu byinshi nyine. Mva imbere ujye kuzanira jus. Ubwo nyine ndaza nanagusomyeho gake gake nyine umira wumva ukuntu ibintu ari uburyohe nyine. Nanjye numva icyo abo bahungu ibaze nawe. Baby, I love you too much. Yeah, I love you too. Really? Yeah. Gaseka. Izi usetse. Shamite numva ndi kubyima. Numva. Sinzi ukuntu mbyibushye cyane se kubera uburyo nyine banyitayeho. Aya bari. Ahubwo ntabwo iracyari kuza. Iracyari kuza. Ni n'ibice umaze kubona. Ndabona ukiza utari wagera ngaha. Hagenda njyaga nkumva nk'umuyaga ubahushye nkumva ujya no mu magufa. Ariko hano ukanze. We, noneho hagenda agenderaga nkavuga ati n'umuyaga ushobora kuba wantwara. Yafataga amabuye yuzuza agashyiraho amabuye. Ariko ukimara kugera iwanjye nangiye kuba imboga, nangiye kubyura. Nicyo nahoze nifuza ku mugabo wanjye, ya kamera neza. Ndagukunda. Munabuze ukuntu nabivuga. None nabuze umuhanzi wavuze urukundo bya nyabwo nzagutura indirimbo ziko zagiye muzatuma njya muri studio kuririmba. Ari ubushobozi no kuririmba. Ngiye kuzajya muri studio. Uzagerageza. Mutura ingoma nziza cyane yatanje. Kiri kwicara kuri ubuze uko nakubona sinakora iki. Kuri ubwiza bwawe, kuri urukundo baba amazi baby. Sinzi icyo nakora. Yabura ukuntu mukunda. Sinzi nakora iki koko. Oya, kuba nkunda birampagije. Nazindi nyongera. Nazindi nyongera. Ya. Oya, ntacyo nabona nakora buriya muri kumukunda. Nyine biba byacanze pe. Gusa ko ngufite byonyine. Nize nka marayika muri. Uru rumuri rwanjye. Ubundi nubwo aya matara yose yavaho tukiribanira gusa. Cyangwa se nubwo yagira tugasigara turimo twembi. Baba. Ende mwana wa mama, ihangane, ihanganire ibikurushya bizashiraho. Ibi byose ubona bizashiraho, bizashiraho. Ntabwo cyarenza. Kizimana ndagufasha. None aha ngaho ntabwo turi burwane. Kanze nkwereke.